Bimeze bite? Ni sawa. Ni neza. Nta kibazo, ni sawa. Bakwita ngo iki? Rishakira iki? Gusa nari nshatse kuremenya gutyo kuko usigaye mubona gutya mu izi karitsiye, narakwishimiye nyine pe. Ese wowe wajya uratuza? Manangu ko wamfasha. Umeze gute se? Naguze imbata. Buriya papa ntabwo wabyumva, uzi ibyishimo mfite buriya. Ibyishimo si noneho by'ibiki noneho ra? Buriya ngiye iyi mbata yanjye. Noneho waguze igishuhe? Ntabwo uri kubibona se do? Buriya ni agakobwa. Ni byiza. Okay. Ah, mu rugo se n'Imana? Ni hano imbere. Okay. Ntari nyine tu, ariko twamenyana nta kibazo. Ariko nari ndi kwihuta. Turi kumwe nabyo nta bikaze mwana. Wapi, ntabwo nkunda gusuzugura mama hano. Uragiye mwana? Ndagenda kwihuta. Sha ntari nyine, ni wowe uri kwihuta, ntari naba ngiye, nta bindi twazaguha ikindi gihe pe. Okay, ndagenda. Ntari. Ariko imboga zibona abana kabisa, shyira mwana nzanamwegukana kabisa. Ni akagore naguze. Kazajya karatera amagi. Kagiye kujya karanterera amagi umudugudu wose, ngiye kujya nkugurisha amagi. Uramenye rero wa mwana we, inaha abaga ibishamba tazasanga ugiye gato ugasanga barayitirimuye. Ubwo nako gafite n'amashaka do gashaka gutoroka. Gashire hasi. Kahita kiruka. Ay, nawe ariko ureka ariko. Ubundi wowe uzajya urorera mu ntoki zawe, kare kure kaba karatoragura. Oya, ariko papa uzi ko tujya kano uzi ko tujya tunasangira n'ibiryo. Iyo musangiraga ibiryo? Hari ukuntu mfata ikijumba. Hari n'ikigogi. Hari ukuntu njya mfata ikijumba nkagishyira mu kanwa, nyine nkajya ndashomora nako kagashomora. By'abana si. Iyi aho kamegaritse kajya gutoragura. Kareke gatoragure, ariko uzagacunge batazakajyana. Ako nanjye naguze bata nziza papa. Iriya ni iy'abazungu. Uzi ko kariya nakaguze inoti 4000. 4000? Ariko da ntabwo baguhenze. Ngiye kujya norora inguku buri gihe. Ubundi uba waraguze n'agakoko? Oya, inkoko ni amafaranga nari mfite. Ariko iriya mbata niyo nziza, iteraga amagi menshi. Ariko uzi papa, uzi ko iyi mbata yanjye, uzi ko igice yo kije kuyitwara, ahubwo mbonaga bigiye muri fayita. Imbata si ibice bisigaye biratwara imbata? Ntabyorozi. Reka reka, nanjye na n'ubwa mbere nanabyumvaho. Ariko narirondoje. Ahubwo rero ugira utirimuke ujye kuzishakira ubwatsi, uzajya zirarya iki noneho ko wiyemeje nzajya kujya ndakureba? Papa, uriya we ntabwo uba uri kureba ubuzima tuba turimo. Erega nanjye mba ndi gushakisha uburyo twakiteza imbere. Nyine wowe none se iriya nkoko imwe niyo iza guteza imbere? None se nitera amagi ntabwo abantu bazaba baraza kungura? Bangahe se ko bazayibira iminsi zingahe se? Nzajya nyirinda. Uzajya urayirinda buri munsi? None se niba nizatera iza ziratera amagi 20. Ari imwe? Ari imwe nyine. None se uzayishonda, ariko ujye uzayisondesha kwa Faranswa, mbonaga afite imfizi, niba ari imfizi, igishekurume. Ni igisake, ntabwo ari Igisake? Ni igisake. Ndabimenyaga njyewe. Ahubwo noneho ubwo reka njye kwishakira ubwatsi. Noneho tirimuko uransanga hano. Zidaga ibiki ibibaraza? Ijyaga ntibari, ariko ijyaga n'utunyama. Nyama si none uzazikura he? Hego komana, none izo nyama uzazikura he? Papa wangu, ariko wananguza na desa nkajya kugura branda basi. None se izo desi umuntu arabura kujya kuzigura ibijumba by'urajya ugure uriya mushwi gwawe? Turavugisha ukuri. Ahubwo mva nkubwire, jya kwenda utwatsi, nanjye ndagera hariya kwa Ntuza kwa Marigoreti, ndemba yazanye injenju tube twatogosha duteke, zatirimuka mbe ndayigucungira. Ngira n'amahirwe. Cyogira utirimuke noneho ndi kuyicunga. Ngiye kuyizanira uguze kano gafuka. Ubwo izabujya umwaka izahita ikura. Ahubwo si amezi 2. Ubwo ngenda umva se pa uyicungire ndaje. Ndayicunga ngagira ugenda noneho ndaba ndi hano. Ugiye mu nzoga ubwo imbata yarige bashobora kuyiba umva. Oya ngo sininde wayiba ndi hano mwa. Sibundi nakubyinamura nagwanye muri shikaramu. Ako nawe ntukavuge kugira Ariko se ko wanyibagiwe. Njye nagwanye nambara muri shikaramu. None yamaze kugasomaho. Mama we. Cyangwa gira ugende. Papa nawe rero ugira agapurage buriya. Sawa ubwo na Ege sawa nanone turongeye turahuye. Cyane nyine mama niba yabikoze nyine. Uri kwerekeza ese ko mbona uri n'akabaga nka. Cyangiye mu rugo nyine. Waguherekeza se. Wagenda nta kibazo. Uvuye guhaha uduki se mama? Cya nyine nari mbegura igiseke n'utundi nyine mu gakapu. Yego. Numva ari neza. Ni neza nta kibazo. Patrick! Patrick! We Patrick! Yo! Ese uri mu ndo Ese uri mu biki? Akazi kanjye umva akazi none kanyishe ahangaha. Reka Muzutese. Nawe usigaye warigize line busy. Ni busy bwiyese. Mani ngiye gushaka ubwatsi bw'imbata yanjye. Ubwiki? Imbata. Ororoye. Icara nkubwire. Ni buriya suri kureba. Imana izamfashe gusa. Ibintu ndi gukora Imana izabimfashemo basi. Wenda ira mbata yanjye wenda inatere gusa. Ariko wanazaza no kunsura tu. Nyine nta kibazo tuzabipanga. Ugeze mu rugo. Mu rugo se ni hehe mama? Ni hariya nyine. Ndabona wageze nyine. Okay, ngende ndabona natinze papa atankubita. Ntari. Ubwo nyine nzamamaza. Ntari. Sawa nyine turi kumwe. Yeah. Daddy. Wiriwe keza, watinze kuza. Oya. Umuntu gushaka sinzi ibyo ashaka kukubwira, agenda mu byo ashaka kukubwira. Nta byakunda pe imbata imwe igatera amagi 20. Nyine wowe uri kunshinga ibyo uri kuvuga ngo umushinga nkureke. Gusa ndawureka sibyo? Urabona mu rugo ntabwo twishoboye sibyo? Ndabyumva. Vie nawe urabizi nyine akunda agacupa sibyo? None se ubwo ngenda koze wenda nyine ngave mu ntuza mukure hariya byagenda bite? Gusa nyine byo pe ngo uwo mushinga sinkwanze pe ngo korora simbyanze. Erega perezida yaravuze ngo ti udakora nakajye dore kiye dekiri kwimena. Iminsi kusiga utawutinze usiga ujya udahera ku kugira ngo atawutinze nukubera iki? Mbwira nsobanurira. Inkizi ibyo bintu mu nzu ntabwo papa wajye mu murima. Nagire vuba njye mu murima. Ihute se. Ukuntu ureba nta n'isoni. Kukubwira ngo iki? Ariko mama Keza, ziko naheruka muri wa murima wano haruguru wagerayo. Wasanga ushobora gusanga hari abana babiri ariko mwana nyagira umwana atanga mu murima wanjye. Udakora nakajye dore kiye dekiri kwimena umuyede 5000. Ngabone se? Uri kubungabunga, uri kwahira ubwatsi ikiyede gihari. Ah, Dore ukuntu wambaye nawe, ngoreba nawe. None se mu rugo dufite iki cyatuma mbagura? Nyine ibyo ni kubyumva. Ugiye mu kiyede ugataha nimugoroba ufite 5000, mukajya mukambara neza. Mba nakabonye sikono. Wenda wenyine bitewe nuko iwanyu nyine mwiye mwishoboye nyine, ubu uri kumva nyine ko bose abantu bameze, byose bimeze kimwe. Aguze n'ikindi ikibazo ngenda cyumvisha ikize twahira ubwatsi mane, ubwo nyine ubwo ukomereza aho ngaho nyine, yego. Nyerekereze kwahira Patrick mani yumfashe. Ariko njye mfite ubwoba mani, mfite ubwoba mani. Ubwoba bwike se waje ukamfasha mbwira niba udashaka kumfasha ubimbwire. Ntari bikanze nzako nadusanga mumfasha adufungisha mani. Waje mbese mani ukamfasha. Izo ni imboga. Ahubwo n'izi mboga ngenda zahira gusa ni umusore kugira ngo utanshobora. Urazahira. Ngenda zahira ahubwo uri umusore wose ndawusize. Wamukora iki? Uyu mupango uhoraga mu bugi, umupango uhoraga mu bugi. Gusa ntacyo wamukora. Abo keza, zana izo pote, gira fafa, zana izo pote ngende ngereyo ndebe ko wenda harimo n'igitoki, turebe ko tunaragiteka. Gira vuba, ihute ihute. Ngiye mu murima yo kureba nyine nimba harimo agatoki bakazana tugateka umwana amakano asigaye. Bwira keza zana izo bote, bari kuninza kwirirwa hano. Umwana yakiwe. Amasaha n'amasaha ari kugenda, ihute ihute zana. Imana igira kurinda mugabo wanjye. Ihute ihute. Bote nabyo ntabwo biruka kozwa kabisa, ni ukuri kw'Imana. Ngo turaza kuzoza, dore se ko n'imvura yabuze, dore n'amazi yarabuze. Aya, naribi naribi. Ube wihuta. Ndumva ni vuba vuba, niyo kuzimya buji. Umva wihute pe, gusiga hano ngiye nyine, dore nuko gagaye guhita atahaka mu kanya. Gusa nyine myenda ijyanye mu murima. Oya, naribi ni Oya ukwikoza. pe, mbabarire, umva. Oya, ni ukwikoza. Twabereka mbembe myahirire yawe n'amakoma. Hakuzi ko imbata yanjye. Hakuzi ko Ayo imbata. makoma mufite cyane. Oya, ino imbata yigira n'amakoma. Nazoroye nanjye imbata. Si uko utari gushira nawe ntabwo uba ushaka kumfasha. Kumani umva, ubu murima mufite ubwoba, njye nabikubwiye. Nawe nyine wowe ugira bingura. Wajya uranyifashiriza mwa. Ubwo muri Nimena basi nawe nzaguhereza agashwi. Kumena ntari baguze ikibazo uyu murima. None se kunyifasha imana ntacyo yadutwara mani. Wese wanyifasha tukiyuzuriza kuno mufuka. Twahire ntari uzikanda ingore uba dusanzemo kuba wazikandagiye byagenda. Kwikozayo naribi akira. Kandi ijyane nafata kubura. Yanize muheto. Birava kubura. No, ndatagerayo ni ndahita. Naribi. Oya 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 oya. Mwebwe mwamariye ibyanjye, eh? Oya. Mwebwe sha oya ko buriya. Mbona nakubwiye. Uragiye sha, nzagufata sha, nzagufata. Wibashe ugende, wibashe ugende, wibashe ugende gusa undi cyangwa se kimenye weho, eh, kama mtari kwa wambaye ibi bisatsi wajyana iby'abadayimoni kwifata umuntu w'umugabo cyangwa utanyahiriye n'imboga gusa kwifata naguryaga, eh, naguryaga sha. Ariko uraseka, naguryaga reka uribuka se ntiwazigize gufata mukuru henda muramukuru nawe turabizi. None se buri ngende ndi kuririmba ubwatsi gusa ngewe harimo imboga. Turajya mubwire n'undi munsi kugufata gutya mfata gukata kino gitwe. None se wari gukwiye waryo ureka kwiyenza. Nzafata kino gitwe undi munsi. Waryo ugabanya kwiyenza. Va amaso, gende ute, va amaso. None se ubwatsi bwawe. Tagenda, va amaso wote, naguri kumva, va mu maso. Ngewe uramu ubwatsi bwanjye neze imbata yanjye irabwirwa. Naguri kumva kanze wereke je nawe kikunyumvara, ndakwiyamye, ndabiyamye n'undi mutwe wakubona umugumu Mu miremere z'inkweto wowe. Fano, genda rimwe, fano nasore ufite. None se ngewe. Ihute, genda. Ubwatsi bwanjye se. No, cyangwa se Ugabanya kunyenza. mwekondiwe, mwekondiwe. Ugabanya kunyenza. Mwereke wondiwe famfira mu murima. None se ngenda genda ubwatsi Ndavuze ngo bwanjye. tujye mu mitsi, tujye mu mitsi. None se imbata yanjye. Tujye mu murima, genda nasore ufite. Jya umuntu nzabura mu murima wanjye ku izina ry'Imana, ninkora mu murima wanjye ku izina ry'Imana, ni njyewe nawe, ni njyewe nawe, ni njyewe nawe. Koze bino byatsinye n'ifumbire, ibyatsinye n'ifumbire, eh, n'undi munsi njye nzabavuna. Ngiye kuzana papa sha. Njye nzabavuna. Agiye kuza Njye kukuvuna. nzabavuna, njye nzabavuna. Wese aka kanya kubwiye mu murima wanjye. Ngo ayige kuri kwiza. Baba keza ngewe wanzaza ndi kwera mu murima we. Araza arangije ngira ubwo bwose nari maze kwari. None si wowe mbwira. Njye mvuye kwahira nari nagiye kwahira kwa Nuza nkapakeza none adusanze mu mboga amasanya ku bwatsi bwanjye nari Papa keza bahari. Ko rubanda rugiraga ibyago. None si ubwatsi bwose arabukwatse. None se bwarageze ubwatsi bwanjye bwari kubona imbata yangira ki? Nta kundi nyine narakubwiye ibintu by'iki gihe danje. Noneho ihangane. None atangura yirambaje ugasanga banayijyanye nayo. Ihangane uyitangure. Irihe? Dore ngiyo. Yibike. Ijyane mu nzu rero, urazagira uri kwicaranya nawe. Wari ngiye nkicara ngo nzande ikabura kubyo nzandagiyeho nijoro. Meze neza. Wowe se? Nanjye meze neza. Ubona usigaye umeze neza. Natinze. Kandi wanenduye cyane mwana. Ndabona ariko natatinze neza. Sha wanenduye kandi wanenduye. Sha wanenduye byatari. Ese wakwicaye mwana. Wakwicaye. None. Sha nyine kuva nakubona narakwishimiye cyane urumva. Nifuzaga ko twakundana nyine tu ukambera umukunzi. Nyine nta kibazo. Nanjye twakundana. Umva kadahirima. Noneho ngiye gutoragura utwatsi. Nubyuka utunganye n'imbata yawe. Ugiye kumutoragura? Uracyasinziriye cyangwa? Uyicunge. Ndaje. Ubwo mu rugo se ngo ntabwo bankunda kuko batanyishimira se Imana dupfa nabo. Ntabwo bagushaka ariko. Ariko sinzi impamvu batanshaka. Kandi ndagukunda. Ariko sinzi impamvu nyine, ariko se nyine wenda ntabwo wabuze impamvu ituma batanshaka. Sha ntabwo nayimenya. Usiko nacyagiye natashye papa akambwira nabi. Sha umunsi byageze tubonana. Sha ariko sinzi impamvu nyine tu, ariko wenda wazayibabaza ukayimbwira. Nyine ngiye ndabona n'ubundi twarekana nyine tu. Urumva byakunda mwana. None se nimba mu rugo batagushaka koko. Urumva nazabana nawe nyine mu rugo batagushaka. Ya. Ariko nyine mani twabigisha mani badukunda. Aha. Ntawabimenye. Nyine yo gukora. Mana yanjye gukora. Papa! Papa yajyanye n'inkoko. Mana yanjye. Mana yanjye ndabyo. Mana. Ese gutera guhana yagiye koko. Nandi kubona none yane nene. None yo baraye koko yaje bara. Babikunda mwana. Ahubwo reka Nuragiye se. Hari turi kumwe. Ntabwo nshaka gusuzugura mama na papa, ahubwo reka nigende. Ahubwo tureke n'urukundo turimo pe, tubyihorere. Reka. Oya tubyihorere. Ubwo wabinkora mwana. Tubyihorere, singukunda. Icyemezo ufashe basi ugende ugitekerezeho. Okay, reka nigendere aho. Urabona natinze no gutaha. Okay, na rero nyine. Ahubwo nyine ntabwo bikunda. Tugende twongere. Nta rero nyine mwana, nta rero Singukunda nyine. Ariko nyine ngenda gukunda nubiteke basi uzabitekerezaho uzambwira. Ntabwo ngukunda rero, ahubwo reka nigendere. Okay. Nta rero nyine. Bye. Ntabwo nabyumva. Papa yaba yajyanye nayo, ntabwo ndi kubyumva nyine, ubu nabyemera. Anye gute? Yiga mana yanjye, noneho mana gira tuyishake. Vaho. Kandi yakubwiye. Kari nagize ngo mwajyanye buriya. Yasigaye najyanye n'ipata kuva cyane. Sinzi ihangane yo kubwira ngo uyicyure. Umugeni dore niyo nkumviriza kuyijya. Ana mana. Nakubwiye abasamba babagahaga. Mana se ubwiye mbata turamenyana no kurayikuranye. Mana kandi narakubwiye. Imbata yajyanye kari mu mutima nari. Namunsi warabiye muragibura. Namusigitana nari irimo amajana. Sinzi ihangane no kubwira ngo uyicyure. Ndakunda nyine. Nari nafite yonyine gusa kandi nari ndi guteganya. Ihangane nyine. Warebeye na kwa Jamari inyuma. Muri kwa Jamari, kwa Jamari yajyagayo. Ngo yagumaga hano gusa. Ariko ubundi narakubwiye. Simvuye aha ngaha ngo yirambata uyicunge. Itirimukiye hano hanze, ndavuga kubera yaburaye. Reka njye kuyendera ubwatsi. None mana nakundi. None sina nahahaga jamaga nagihari. Asanga yaje kukureba. Nimba mbonye Imana ndandihari. Kandi ibi bintu byose biterwa n'abakwaka kenshi. Ejo bundi yanyatse ubwatsi bw'imbata, wanasanga nari wanaje no kuyiba kubera ko ejo bundi yanyatse ubwatsi ari kumbwira ngo azantwarira amatungo yayo. Bareka ibyo bashaka ariko bizajya ku mugaragaro. Enda jyanye runo rwandiko nuza. Reba uriya muhungu witwa Patrick. Jyanye runo rwandiko, ibintu byose bizajya ku mugaragaro. Enda. Kandi Patrick twari turi kumwe. Patrick. Aho undi Patrick mukuru ntabwo muzi. Kandi umujyane. Enda mujyane hino barubu. Ubwire sha. Byose bizashyira ku mugaragaro. Bimeze bite man? Mama wari bose? Cyane, uriho kabisa nari nzi njyenyine, ntawe uriho kabisa. Wabyumva ibintu byambaye buriya. Wabaye iki se? Wabaye iki? Ese ko mbona uri kureba mwana? Imbata yanjye nari mfite kandi ariyo yonyine gusa bayibye. Nari guteka ko izaterana amagi wenda ngiteze imbere. Bayibye. Ikibazo namwe nta kundi mwa. Ihangane mwana, nta kibazo mbese uzashaka indi mwana. Kwihangana mwana, kwihangana kabisa. Urabona nyine Verama ikintu yaramaye ibaruwa ngo nyikuzanire. Ibaruwa se imeze gute? Ariko ni ukwihangana mwana, ni ukwihangana. Ntukeneye imana yanjye imbata yanjye. Nta nakiniraga nagiye no kwashakira ndanabura. Nyine ni ukwihangana uzabona indi mwana. Ahubwo urabona ibaruwa uzaniye ibaruwa inzu ngusobanurire. Nyine papa yavuze ngo yayimpaye ngo nyikuzanire sinzi ibyo ari. Ntari nyine ni ukwihangana nta kundi mwana mu buzima. Ntabwo bishoboka.